Turabasuje kandi tubaha ikaze sekuruye mwese muduhera amatwi yako mudukurikiye. Iyi akaba ari Kigali News nk'ibisanzwe, akaba ari isoko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Niba utarakora subscribe ngo winjire mu muryango wa Kigali News, uri mu bacikanwe cyane. Ariko kubikora si cya dore ko nta n'icyo bisaba cyangwa se ikindi kiguzi, ubwo hariya munsi ya kino kiganiro mu ijambo ritukura handitse ijambo subscribe cyangwa se abone, ukaba warikandaho. Haza n'akazu ugiye kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira umunsi ku munsi. Amakuru yacu uyu munsi tukaba tugiye kwibana mu karere ka Muhanga. Muri aka karere itsinda ry'abahebyi bazengereje ibirombe baje kuba bagezwa imbere y'urukiko ndetse bakaba baje kuba bafatirwa ibihano bikakaye. Iri tsinda ry'abahebyi baba bafatiwe ibihe bihano? Ese kuri ubu ngubu abaturage baratangaza iki? Ese inzego z'ubuyobozi cyangwa se izindi nzego bireba ziratangaza iki kuri aba bahebyi bagejejwe imbere y'urukiko? Ibi byose akaba ibyo tugiye kuza tubarambura amakuru yacu uyu munsi nyuma yo gufata akaruhuko gatoya. Nongeye kuguha ikaze udahemo twereka ko udukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira. Turagusaba ko wadutera inkunga ukaraya munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa se abone, ukaba warikandaho. Haza n'akazagira ukagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira. Niba warakoze subscribe uri umuntu w'umugabo cyane, turabigushimiye. Ndetse nahisemo kujya udukurikira utarakoze subscribe nabyo turabigushimiye, uri umuntu w'agaciro kuri twe. Turagusaba ko wajya usangiza ibiganiro inshuti ndetse n'abavandimwe cyangwa se mu matsinda waba urimo, kugira ngo n'abataza cyangwa bataramenya Kigali News nk'isoko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda babe bayimenya, maze nabo tujye tubana mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira. Mu karere ka Muhanga itsinda ry'abahebyi 10 rikaba ryagejejwe imbere y'urukiko kuri uyu wa 9 ukwakira 2023, maze abangaba bagatangira kubazwa icyaba cyarabateye kuba barakubise abantu ndetse bagakomeretsa n'abandi ndetse bagashaka no kwiha ibyo batari bakenewe. Kuri uyu wa mbere iri tsinda ry'abahebyi bigize indwanyi cyangwa se amabandi bakaba bagejejwe imbere y'urukiko, maze bakaba bagejejwe imbere y'urukiko mu ruhame kugira ngo babe babazwa ku byaha bakoze ndetse babe banabiryozwa. Kuri ubu iri tsinda rikaba rigizwe n'abantu 10 rikaba ryagejejwe imbere y'urukiko, maze ubushinjacyaha bukabashinja ibyaha bigiye bitandukanye birimo gukubita ku bushake, gukomeretsa ndetse no kwiba bimwe mu bikoresho bibye. Iri tsinda ry'abahebyi mu minsi yashije ku itariki 5/2023 nibwo iri tsinda ry'abahebyi bibye bimwe mu bikoresho bya koperative icukura amabuye y'agaciro muri aka karere, maze ubwo bateraga abantu bari bari ku birombe hano byo muri aka karere ka Muhanga, maze bakaza kuba barakubise abasekirite, maze bane muri abasekirite bakaza gukomereka bikomeye, maze bakaza no kujyanwa kwa muganga. Abangaba bakaba baratawe muri yombi, maze bagatangaza ko bari barimo guhangana n'abavantara, dore yuko ngabangaba ngo iyi kampani ikora hano mu karere ka Muhanga yaje kuba ibakura mu karere ka Nyagatare ikabazana gukora akazi hano ibizeza yuko ari bo bagiye kuza kuyobora ibi birombe. Gusa ngo ubwo bahageraga bakaba baraje bagasanga hari abandi babiyobora, maze bagakoreshwa imirimo batari baravuganye na kampani, maze bakavuga ko ariyo mpamvu bafashe umwanzuro ugayitse wo gutera aba basekirite bakaba babakubita kugira ngo berekane ko badashoboye, maze babe babirukana, maze babe bafata aka kazi cyangwa se babe babona uko babona aka kazi biboroheye. Aba bakaba baratangaje ko baje kubona nibadakora ibikorwa nk'ibi ngibi batazabona akazi baje basaba, kuko ubuyobozi bwa koperative bwari bwarababwiye ko nta kazi bazabona nk'ako baje basaba, dore yuko babwiye ko ako bakora ariko
ariko bageneye cyangwa se ariko bashoboye. Abangaba bakaba barafashe umwanzuro wo kuba bakora igikorwa kigayitse cyo kuba bakubita bagenzi babo bakoranaga, maze bakabatera mu ijoro bafite intwaro zigiye zitandukanye zirimo ibisongo, imihoro, inyundo ndetse n'ibindi, maze bakabakubita bakabakomeretsa, maze bakinjira no muri ibi birombe bakiba bimwe mu bikoresho bigiye bitandukanye. Ariko bakaba barahise bafatwa, ndetse kuri ubu ngubu bakaba bari bagejejwe imbere y'urukiko rwa Kiyumbu. Kuri ubu urukiko rukaba rwanzuye ko bagiye kuba bafunzwe iminsi 30, mu gihe bazagaruka imbere y'urukiko nyuma y'iminsi 30 urubanza akaba aribwo ruzasubukurwa. Urukiko kandi rukaba rwatangaje ko uwaba wumva atanyuzwe n'iki cyemezo cy'urukiko ashobora kuba yajurira mu gihe kitarenze iminsi 5, kuko uzarenza iminsi 5 ubujurire bwe butazahabwa agaciro. Bamwe mu baturage bakaba batangaje ko aba bahebye cyangwa se aba bantu bakubise abasekirite bagakwiye guhanwa by'intangarugero, kuko bakubise abantu babishaka kandi babigambiriye. Bakaba batangaza ko muri aka karere hakunze kumvikana urugomo nk'uru nguru, ndetse rugakorwa n'abantu batavuke cyangwa se batari bahatuye, ahubwo rugakorwa n'abandi baturutse kure, maze ugasanga muri aka karere hagiye haboneka umutekano muke n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Gusa bagasaba inzego z'ibanze cyangwa se inzego z'umutekano kujya bihanangiriza abantu bimukira ahangaha cyangwa se baza mu kazi ahangaha, maze bakavuga ko ibingibi nibatabica cyangwa se nibadakomeza bakangura abaturage ndetse n'abandi bantu baza gutura ahangaha ko ibi ari bibi cyane, bishobora kuzarangira aka karere kajemo abanyarugomo benshi cyangwa se amabandi menshi, maze bamwe bakazatangira kuba bahemuka cyangwa se abahatuye bakazabangamirwa cyane bitewe n'aba bantu babakubita cyangwa se n'aba bantu usanga bateza umutekano muke. Ni kenshi cyane inzego z'ibanze cyangwa se inzego z'umutekano zirimo na polisi zumvikana zishishikariza abaturage kujya bakora bagakura amaboko mu mufuka, kugira ngo hirindwe ko bakora ibyaha bigiye bitandukanye birimo ubujura ndetse n'ibindi. Gusa umwe mu baturage usanga batabikozwa, kuko usanga bashaka kuba barya kandi batakoze, ariko ibingibi byabananira, maze ugasanga bishoye mu bikorwa bibi bigiye bitandukanye birimo kwiba cyangwa se kuba batera ahantu bakaba bakubita abaharinda, maze ibyo barinze bakaba bitwara bakaba babigurisha kugira ngo babone amafaranga yo kurya. Gusa inzego z'ibanze ndetse na polisi batangaza yuko ibi batazabyihanganira, ndetse bagakomeza bavuga ko umuntu wese uzagaragaraho iyi ngeso azahanwa by'intangarugero, kuko ibi bintu bitagakwiye kumvikana i Rwanda. Polisi ikaba ikomeza isaba abaturage kujya batangira amakuru ku gihe, kugira ngo abantu nk'aba ngaba bafite imico mibi cyangwa se imigambi mibi babe babiryozwa hakiri kare cyangwa se habe hakumirwa icyaha kitaraba. Amakuru yaciye munsi akaba ari ahangaha tuyasoreje. Tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye, turabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News bakomeje gukurikira. Yeah.